Tugeze mu gice cya gatatu cy'iyi nkuru. Niba utarumvise ibice bibiri bibanza, ndagushishikariza ko wagenda ukabyumva kugira ngo tuze gukomezanya muri iki uri gusobanukirwa ibintu byose. Mu gihe Raji yari akiri mu cyumba gito yarariniwemo n'abarinzi, umutima we wari uremerewe n'icyemezo yari yafashe cyo guceceka. Umunsi umwe yari yahawe n'umwami wari uri kugenda ubarwa, buri uko ahumetse akumva hari amasegonda ari kuvaho kandi byari ibya nyabyo. Mu rundi ruhande rw'ingoro, igikomangomakazi Narusi ntiyari agitekanye. Amakuru y'uko Kiyora yafashwe yamugezeho ubwe ataragera no mu cyumba cy'umwami. Yahise afata ku gasanduku karimo agasara agakuramo, agashyira mu mufuka, anyura mu nzira z'imbere mu ngoro kugeza ageze hafi y'aho Raji yari afungiwe. Abarinzi bari bahagaze hanze, ariko kubera icyubahiro cye ntibamubujije kwinjira. Yinjiye mu cyumba asanga Raji yicaye hasi, amaboko aboshye. Akimubona yahise yumva ko ibintu bitameze nk'uko yabitekerezaga. Yamwegereye buhoro, mu ijwi rito rituje aramubwira ati, "Kiyora, ndi Narusi." Raji ntiyamusubije. Yari yaramaze gufata icyemezo cyo kutavuga. Narusi yakomeje kumwitegereza neza, hanyuma avuga buhoro cyane ati, "Ntunyumve nabi, nje kugufasha." Yamweretse agasaro ati, "Aka gasaro karacyahari, ndagafite." Raji akimara kukabona yahise yikanga, ariko akomeza guceceka atabyizeye. Narusi yakomeje mu ijwi ririmo ubwoba n'impuhwe ati, "Niba ifarashi warayibuze, ndagusabira imbabazi kwa data. Ndabizi wari wagiye kureba umuryango wawe, warawubuze ujya kuwushakisha. Ibintu byarahindutse biba nabi, ariko nzagerageza kubikemura. Kiyora, narakubuze, umutima wanjye urandya. Nibwo namenye ko kukubura iruhande rwanjye bitari kunyorohera, kuko wahizwe, ariko ntibakubone. Data agashaka gucika intege zo kugushaka. Nakoze uburyo ki barushaho kugushakisha bakakubona, mishaka agasaro, mvuga ko ari wowe wakibye. Sinashakaga ko biba bitya, mbabarira umvugishe nkumva ijwi ryawe." Raji yarabize neza ko yavuze abasirikari bakumva ari nka Kiyora. Avuga arakaye ati, "Ese sindi bwicwe?" Nawe ati, "Oya, nturi bwicwe. Wowe uvuga ko agasaro wagasize ahabikwa imiti y'amafarashi. Niba gutuma kujya kukareba, urasanga nagashyizeyo." Narusi yarakomeje ati, "Ndasaba data ngakurekure." Ariko Raji yaribazaga ati, "Ubu se mubwire ko ntari Kiyora? Mubwire iki se? Mubwire ukuri." Mu gihe Raji yarakiri mu rujijo rukomeye, amagambo ya Narusi ari kumucanga, ay'ubwo yibwiraga nayo akivanga. Kuri yaho mu mpande zitandukanye z'igihugu cya Songwa, Kiyora yari ari mu rugendo rurerure rutari rumworoheye na gato. Yari amaze iminsi agenda ku ifarashi yakuye ku ngoro, ayigendesha mu mihanda itamenyereye, anyura mu misozi n'ibibaya, ajya ahatari yarigeze atekereza ko azagera. Nta hantu na hamwe yageraga ngo ahatinde, yakomezaga kugenda abaririza, kuko buri munsi wari uwo gushakisha nyina Naika n'umuvandimwe wa Raji. Yanyuze mu byaro byinshi, bimwe bimeze nk'amacara, ibindi bimeze nabi kurushaho. Aho yageraga hose yabazaga abantu ati, "Mbabarira umbwire, haba hari umugore witwa Naika wigeze ubona afite umuhungu usa nkanjye?" Abenshi bamurebaga batunguwe, bamwe bagatekereza ko yasaze, abandi bakamuseka buhoro bavuga ko abantu basa cyane ari benshi, ko atari ibintu byoroshye kumenya abo ashaka abo ari bo. Baravugaga bati, "Ko abantu se basa ntacyo bapfana, twamenya ari kuvuga uwuhe?" Hari aho yageze ku gasoko gato kari ku musozi, abaza umusaza wari wicaye ku ruhande, aramubwira ati, "Nigeze kubabona, ariko sinzi aho bari bagiye." Yaramubajije ati, "Koko nasaga nawe?" Nawe ati, "Ni umwana muto, ntabwo narebye neza." Umusore yarababaye arakomeza. Yageze mu gace kari hafi y'ishyamba rinini, aho abantu bari bake cyane. Yinjiraga mu ngo agasuhuza, akabaza, ariko igisubizo kigahora ari kimwe ngo, "Ntitubazi." Ijoro rimwe yarukiye hafi y'umugezi muto, ifarashi yiziritse ku giti. Yarebye uko amazi atemba, yibuka uko yavuye mu macara afite icyizere cy'uko kugaruka bizamworohera, agahindurira ubuzima umuryango we, n'ukuntu yasubiyeyo yibye azi ko ari bubahasange, agasanga ibintu byose byarahindutse, baragiye. Byasaga n'ari kugenda ashakisha umwuka. Mu mutima we yaribajije ati, "Ese koko baracyari bazima, cyangwa ndi kuruhira ubusa?" Ariko nanone nabyo nkwiriye kubimenya. Bukeye bwaho yakomeje urugendo, yambuka indi misozi miremire, ajya mu tundi dusoko twinshi, abaza abacuruzi, abahinzi n'abagenzi bahuriraga mu nzira. Bamwe baramwumvaga bakamwereka n'inzira bati, "Gerageza ujye hariya, hari abantu benshi bahanyura." Yaragendaga yagerayo, agasanga nabwo ntabahari. Iminsi yaragiye indi irashira, ariko nta muntu n'umwe wari warigeze amubwira amakuru afatika ku muryango we. Nta n'umwe wari warigeze avuga ko yabonye umuntu usa nawe. Yakomeje kugenda, umutima urushaho kuremererwa, ariko ntarekeraho. Nubwo umubiri wari unaniwe, umutima niho wari kwemera gusubira inyuma atarabona abo yashakaga. Ntiyarazi ko inyuma ye, ibwami, ibintu byari bigeze ku rwego rukomeye. Ubwo aho muri icyo cyumba gito cyari kirimo umwijima muke, aho Raji yarabohewe, amagambo ya Narusi yaramaze kumusigamo urujijo rwinshi, ariko noneho umutima we ntiwari ugishoboye kwihangana ngo akomeze guceceka. Yazamuye umutwe gahora amureba mu maso, noneho mu ijwi ririmo uburakari n'akababaro aramubaza ati, "Wambwira iki cyatumye uhisha aka gasaro?"
kuki wabeshye umwami ukavuga ko ari njye wakibye? Naruse yahise aceceka gato asa n'utunguwe nuko amaherezo yari avuze. Yamwitegereje cyane kubera ko yasaga neza na Kiyora, n'ijwi rye ritandukanye gato ariko risa. Yicara hafi ye mu ijwi rituje ariko ririmo amarangamutima menshi ati, Kiyora, ntabwo nabikoze ngo ngushyire mu kaga, nabikoze kuko ntari nshoboye. Raji yamuciye mu ijambo ati, kutari ushoboye gukora iki? Kudashyira ubuzima bwanjye mu kaga? Naruse yahumetse cyane asa n'ufite ibintu byinshi byamuzengurukaga mu mutima, hanyuma aravuga ati, umunsi wagiye nta jambo wambwiye. Nari nsanzwe nkubona buri munsi tugakorana, tukavugana ku by'amafurashi tugaseka, ariko sinigeze mbivuga, sinigeze nkubwira icyo niyumvagamo. Yamwitegereje mu maso ati, ariko ubwo wagendaga nahise numva ko hari ikintu gikomeye kibuze muri njye. Nagize agahinda gakomeye nk'ako nagize mama wampaye akagasa arapfuye. Ukigenda namenye ko umutima wanjye wari uramaze kumenya ko uri umuntu udasanzwe kuri njye. Raji yaracecetse yigira nk'aho ari kubyumva ariko ntiyari amuzi neza. Mu mutima we yaribazaga ati, ese koko uyu mukobwa akunda Kiyora bigeze aha, cyangwa ni amagambo afite ikindi agamije? Naruse yarakomeje ati, nabanje kugutekerezaho nk'umukozi usanzwe, ariko uko iminsi yagendaga ishira nakomezaga kukwifuza hafi yanjye. Iyo utabaga uhari numvaga hari icyuho mu buzima bwanjye. Yamuhanze amaso aravuga ati, ubwo wagendaga utambwiye byarambabaje cyane. Nari nzi neza ko ushobora kuba ugiye iwanyu kuko wahora gusaba uruhushya bakarukwima, ariko sinari nzi aho uri. Ndatunguwe no kumva ko bahageze ntibakubone. Yacecetse akanya gato arakomeza ati, nibwo nahisemo gukora ikintu kibi, ariko nicyo cyonyine nabonaga cyatuma bagushaka byihuse. Nahishe aka gasaro mvuga ko ari wowe wagatwaye. Raji yahise arakara kurushaho. Muri we yiyumvamo nk'aho ari Kiyora bya nyabyo. Ibyo kuba Raji koko abishyira hasi, aramubaza ati, uzi neza icyo wakoze? Uzi neza ko ibyo bigiye gutuma nicwa? Narusi mu magambo atuje ariko akomeye ati, ndabizi, kandi niyo mpamvu ndi hano. Ntabwo nari nzi ko bizagera aha. Nari nzi ko bazagufata bakakuzana, hanyuma njye nkavuga ukuri bakakurekura. Raji ati, none ko utari kuvuga ukuri? Ukuri wavuze ni ukuhe? Kuki utabivuze kare? Naruse yarebye hasi gato aravuga ati, sinari namenye ko bagufashe, kandi numva mfite ubwoba. Mfite ubwoba bwa data. Aka gasaro si akantu gasanzwe rega, ni umurage wa mama. Ni ikintu cyahererekanyijwe n'abamikazi, kirimo amateka y'ubwami bwacu. Ni ikimenyetso cy'icyubahiro n'ubutegetsi. Data ashobora kwica umuntu ku bwako. Yongeye hati, niyo mpamvu atari gutoza, ntashobora kwemera ko gatakara. Yahise amubaza ati, Kiyora, wacitse ute? Wabashije ute gusiga abarinzi bose? Nari nzi ko uri umunyakuri, sinigeze ntekereza ko ushobora guhunga kuriya. Raji yumvise icyo kibazo kimuteye ikindi kibazo gikomeye. Ntiyarazi uko yasubiza kuko atari we waracitse. Iyo avuga ukuri ibintu byari guhita bihinduka. Kubeshya nabyo byari kurushaho kumushyira mu kaga. Yahisemo guceceka. Naruse yaramwitegereje aravuga ati, ingendo ndende zaraguhinduye, si uko wari umeze mbere. Wari umuntu uvuga, useka, utagira ubwoba bwinshi. Yamwitegereje neza arongera ati, ariko nubwo wahindutse ndacyagukunda kandi ndacyashaka kugufasha. Raji yamurebye mu maso, noneho mu ijwi rituje aramubaza ati, niba ibyo uvuga ari ukuri, ese ushobora kuntabara koko? Ushobora kundokora muri ibi byose? Naruse ntiyazuyaje. Yahise asubiza ati, yego ndabikora, nubwo byaba bisaba guhagarara imbere ya data nkavuga ukuri kose. Yegereye Raji gato aramubwira ati, ariko nawe umbwire ukuri kwawe. Niba hari icyo uhishe ukimbwire. Ntabwo nshaka kurengera umuntu ntazi neza ibye. Raji yongeye guceceka. Mu mutima we yari ari kurwana n'ukuri n'ikinyoma. Yari azi ko ari Raji ariko akigira nka Kiyora. Kuvuga ukuri byari gushyira umuryango we mu kaga. Naruse yarebye Raji akomeza kumwiyumvamo nk'uko yiyumvagamo Kiyora, nubwo hari ikintu cyari cyarahindutse yumvaga atari kubasha gusobanukirwa neza. Ku ruhande rwa Naika yaragikomeje urugendo rwerekeza i Desani, ariko uko yagendaga atera intambwe niko arushagaho kumva uburemere bw'urwo rugendo. Inzira ntiyari yoroshye, yanyuraga mu misozi igoye, akambuka ibibaya birebire, rimwe na rimwe akagenda amasaha menshi atarabona n'umuntu n'umwe wo kubaza niba hajya ari mu nzira nziza. Umwana we bari baramutwaye ku ifarashi ariko yakurikiraga n'amaguru. Mu mutima we hari amagambo yisubiragamo ati, ngomba kugerayo, ngomba kumurokora. Yibuka gukora Raji yamutegaga amatwi, uko yamwubahaga akamwumvira, nuko yamufashaga mu mirimo yose nubwo arakiri muto. Iyo yatekerezaga ko uwo mwana ari mu maboko y'abantu bashobora kumwica, umutima wacikagamo kabiri. Rimwe yageze ku musozi muremure cyane arahagarara yicara ku rutare areba kure aho yari aturutse. Yari amaze kuva kure cyane ariko imbere ye ntiyari ahazi neza. Yaribajije ati, ese nzabageraho nyiri muzima? Ese nzabasanga bataramwica? Byamuzengurukaga mu mutwe bikamushyira mu gahinda ariko bikamwongerera n'imbaraga zo gukomeza. Hari igihe ahuye n'abantu mu nzira abaza aho Desani ariho,
bamwe bakamwereka inzira, abandi bakamubwira ko ari kure cyane. Iyo bumvaga impamvu agiyeyo, bamwe baratangaraga, abandi bakamugirira impuhwe, bakamugira inama yo gusubira inyuma, ariko we ntiyigeze abitekerezaho. Yarazi neza ko nta gusubira inyuma guhari. Ijoro rya mbere yaraye munsi y'igiti kinini adafite icyo arya. Umubiri we wari unaniwe cyane, ariko umutima wari ukiri maso. Ntiyasinziriye, yirambitse aho yivugisha ati, Raji araboshywe, Kiyora sinzi aho ari, nzagera ibwami mbwira umwami ukuri kose, niyo byantwara ubuzima bwanjye ngomba kuzagerageza kumutabara. Umwami amaze gutegeka ko uwo musore afungirwa mu nzu y'imbohe, ntiyahise afata icyemezo cya nyuma. Nubwo yari yararakajwe n'ibyabaye byose, yarazi ko gufata icyemezo cyo kwica umuntu atabanje kugisha inama bishobora guteza ibibazo mu bwami bwe. Niyo mpamvu yahise ategeka ko haterana inama y'abajyanama bakuru b'ubwami yagombaga kwiga ku kibazo cya Kiyora, ubwo mu by'ukuri ari Raji. Iyo nama yateraniye mu cyumba kinini cyari cyaragenewe inama zikomeye nk'izo. Abajyanama bari bicaye ku mpande zombi, buri wese mu mwanya we, mu gihe umwami yari yicaye imbere ku ntebe y'icyubahiro. Umwami yasobanuriye uko uwo musore yahunze ingoro agacikana ifarashi y'agaciro, nuko yatwaye agasaro k'agaciro gakomeye. Avuga ko igihugu cyose cyamushakishije, akaba yaragarutse atakazanye, ndetse n'ifarashi akaba yarakomeje guceceka ntavuga ahiri. Yarangije kubabwira mu ncamake, ababaza mu buryo butaziguye ati, none se mwebwe murabibona mute? Uyu musore dukwiriye kumuhana dute? Umujyanama wa mbere yahise afata ijambo aravuga ati, Nyagasani, amategeko y'ubwami arasobanutse. Umukozi wahunze agacikana umutungo w'ingoro, cyane cyane ifarashi y'umwami, ndetse akanatwara ikintu cy'agaciro nk'ako gasaro k'abamikazi, aba yarakoze icyaha gikomeye cyane. Ibi si ibintu byo kwihanganirwa, ntabwo tugomba kubitekerezaho cyane. Kubw'icyubahiro cy'ingoro akwiriye kwicwa. Hari abandi bajyanama bamushyigikiye, bavuga ko umusore ariko we byatanga urugero rubi ku bandi bakozi, ko bishobora gutuma abandi bagira umutima wo kwigomeka, bakumva ko ingoro itabasha kubahana. Ariko undi mujyanama wari ufite ubunararibonye yahagurutse buhoro aravuga ati, Nyagasani, nubwo ibyo bavuga bifite ishingiro, nanone dukwiriye gutekereza ku kindi kintu gikomeye. Niba koko agasaro kataraboneka n'ifarashi ikaba itaraboneka, kumwica ubu ntibyaba nko kwica umuntu ufite amakuru tutarabasha kubona. Iyo ugiye imbere gato akomeza kubabwira ati, ahubwo dushobora gukomeza kumushyiraho igitutu akabazwa neza kugeza ubwo atanga amakuru yose. Birashoboka ko ari aho yakabitse. Kumuhangayikisha cyane, kumushyiraho igitutu cyangwa gukoresha ubundi buryo bwatuma avuga, nibyo byadufasha kuruta kumwica. Simakanye ko akwiriye gupfa, nibyo rwose akwiriye gupfa, ariko ntitwamwica tutazi aho yashyize ibyo yatwaye. Dukeneye kumwumva mbere, tukumva inkuru yirambuye, uretse ko wenda nawe yanze kuvuga. Undi mujyanama yunzemo ati, nibyo rwose, ntidukwiriye kwihutira gutanga igihano cya nyuma, kuko akiri muzima aracyafite ibyo yavuga. Tumuhaye igihe tukamubaza neza, bishobora gutuma avugisha ukuri. Inama yahise yigabanyamo ibice bibiri. Bamwe bashakaga kwicwa ako kanya, bavuga ko icyaha cye gihagije. Abandi bakavuga ko yakomeza kubazwa, agashyirwaho igitutu kugira ngo avuge aho agasaro kari n'aho ifarashi iri. Umwami bateze amatwi bose, ntiyahita afata uruhande. Yari atuje, ariko mu maso he bigaragara ko ari gutekereza kure cyane. Icyemezo ari gufata cyagombaga kuba igisubizo ku bwami bwose, aho kuba ku muntu umwe gusa. Yaravuze ati, namaze kumuhereza umunsi umwe, niba hari ibyo azi azabivuga mu mwanya azahabwa, ariko ndashaka kumenya ukuri kose, menya aho agasaro kari n'aho ifarashi yanjye iri, mbere yo gufata icyemezo cya nyuma. Abajyanama baracecetse, umva ko umwami yifuza mbere na mbere kumenya amakuru, ariko nanone ko uburakari bwe butari bwashira. Muri uwo mwanya inama ikiri gukomeza, urugi rwinjiraga muri icyo cyumba rwakomanzweho buhoro. Abarinzi bararebanye, umwe ajya kureba uwari uje. Mu kanya gato yagarutse yubitse umutwe aravuga ati, Nyagasani, igikomangomakazi na Rusi kirabashaka, kirasaba kubonana namwe. Abajyanama bararebanye, bamwe batangira kwibaza impamvu igikomangomakazi kije muri iyo nama ikomeye itari isanzwe yinjirwamo n'abantu bose. Umwami nawe yise areba ku rugi, atekereza gato, maze aravuga ati, mumwinjize. Abari mu nama bose bahise bamureba, bategereje kureba icyo yaje gukora mu nama yari iri kwiga kuri uwo musore wari umaze igihe ashakishwa. Na Rusi yinjiye yambaye neza nk'igikomangomakazi, ariko uko yateraga intambwe byagaragazaga ko atari nk'umuntu uje asanzwe, ko yari aje afite icyo agamije gikomeye. Abajyanama bose bahise bamuhanga amaso. Niyo asanzwe yinjira mu nama nk'iyo, cyane cyane iyo bagiri kuganira ku kibazo gikomeye cy'umutekano w'ingoro. Umwami nawe mwitegereje cyane, aramwemerera ati, ngwino mwana wanjye, uvuga icyo uje kuvuga. Na Rusi yahagaze hagati y'icyumba, hanyuma aravuga ati, Nyagasani, namwe abanyacyubahiro b'abajyanama, nje gusaba ijambo ku kibazo kiri kwigwaho hano. Numvaga ibyo mwaganiriyeho byose, kuko maze umwanya mpagaze hano hanze, numvise hari abari kuvuga ko Kiyora akwiriye guhanwa vuba, abandi bakavuga ko akwiriye kubanza kuvuga ukuri kose. Ariko hari ikintu kimwe mwese mutararebaho bihagije. Abajyanama bararebanye, bamwe bagaragaza amatsiko. Na Rusi yakomeje agira ati, uriya musore Kiyora igihe cyose yamaze mu ngoro ntigeze agaragaza ubugome. Yari umukozi w'umunyamwete witaga ku mafarashi kurusha abandi bose. Yari umuntu wizerwa kugeza igihe ibintu byahindukiye.
Umwe mu bajyanama yahise amuca mu ijambo ati ariko igikomangomakazi kirengagije icyaha yakoze. Naruse yahise amureba aramubwira ati sinshaka gusiba icyaha cye, ndashaka gusobanura impamvu ushobora kuba yaramuteye kugikora. Yahise yongera ati uriya musore inshuro nyinshi yasabye uruhushya rwo gusura umuryango we ariko yararwimwe. Ese muri mwe nta muntu wigeze wibaza uko umutima w'umuntu umera iyo abuzwa gusura abo akunda mu gihe kirekire? Umwami yahise amureba cyane ariko ntiyamuca mu ijambo. Naruse yakomeje avuga ati birashoboka ko ibyo yakoze byose byaturutse ku cyifuzo cyo gusubira iwabo. Ntabwo ashyigikiye guhunga kwe, ariko ndasaba ko tubanza kumva neza impamvu ze mbere yo gufata icyemezo cyo kumwica. Undi mujyanama yaravuze ati ese igikomangomakazi kirashaka kuvuga ko akwiriye kurekurwa? Naruse yahise asubiza adashidikanya ati oya, ntabwo ari byo mvuze. Ndavuga ko akwiriye kubanza kumvwa neza kandi agahabwa igihe gihagije cyo kuvuga ukuri kwe. Kandi nanone niba koko afite amakuru ku Gasaro n'ifarashi, kumushyiraho igitutu cy'ako kanya bishobora gutuma aceceka kurushaho. Ariko ahawe icyizere gike akaganirizwa neza akerekwa ko ari bubabarirwaho kumwereka ko ari bwicwe, birashoboka ko yavuga ibyo yahishe ku mutima. Yegereye gato aho umwami yari yicaye mu ijwi rituje ati data, ndagusaba ikintu kimwe gusa, nufata icyemezo cyo kumwica utabanje kumva ukuri kwe kose. Abajyanama bamwe batangiye kongorerana hagati yabo, abandi bareba umwami bategereje igisubizo. Umwami yacitse akanya gato arangije azamura umutwe yareba Naruse mu maso, hanyuma avuga mu ijwi riri hejuru ati amagambo yawe arumvikana. Yahise ahindukirira abajyanama nabo arababwira ati nta mpamvu yo kwihutira gutanga urupfu, aracyafite umunsi nari namuhaye. Tuzamubaza neza ejo tumuhe amahirwe ya nyuma yo kuvuga ukuri. Ariko namuboreye, namuhaye umunsi umwe, nurangira atavuze ukuri nta wundi mwanzuro uzaba uhari. Abajyanama bose baracecetse bemera ayo magambo, nta kindi bari kurenzaho. Ubwo umwami yarafashe umwanzuro. Naruse yumvise umutima wagerageje gutuzaho gato, nubwo atarabonye icyo yashakaga cyose, yarazi ko nibura abonye igihe gito cyo gukomeza gushaka uburyo bwo gukiza uwo musore Kiyora. Yahise yubama gato abwira umwami ati murakoze nyagasani. Ariko mu mutima we yarazi ko urugamba nyarwo rutari rwagatangiye. Uwo munsi umwe Kiyora yari yahawe amasaha make niyo yarasigaye, niwe wari kugena ubuzima cyangwa urupfu rwa Raji, uwo bari bazi ko ari Kiyora. Ku munsi wari wahawe Raji ngo avuge ukuri, izuba ryabyutse riva. Umwami n'abajyanama bari banzuye ko bari bumuhate ibibazo mu masaha nyuma ya saa sita. Muri ako kanya ku rundi ruhande Naika yaragikomeje urugendo rwe rurerure rugana ibwami. Yaramaze iminsi 3 agenda n'amaguru, umubiri waracitse intege, amaguru amubabaza, ariko umutima we ukimutera imbaraga zo gukomeza. Uwo munsi izuba ryari rikaze rimucana ku mutwe, ariko nahagarare. Buri ntambwe yateraga yayiteraga yibwira ati nintinda bashobora kumwica, nintinda sinzamugira akiri muzima. Mu gihe yarageze ahantu h'umuhanda mugari waganaga mu mujyi wa Desani, yumvise urusaku rw'ifarashi inyuma ye. Yarahindukiye areba inyuma ye, koko abona umugabo uri wicaye ku ifarashi asa n'uri mu rugendo rurerure. Yagerageje kumuhagarika, muhamagara mu ijwi rifite umunaniro ati nyakubahwa. Uwo mugabo yahise akurura ifarashi arayihagarika aramureba. Yabonye umugore wambaye imyenda ishaje ananiwe cyane, ariko mu maso ye harimo ikintu cyagaragazaga ko afite impamvu ikomeye imujyanye. Yaramubajije ati ko unaniwe cyane uri kujya he? Naika yahumetse cyane nawe aramubwira ati ndi kujya ibwami i Desani, umwana wanjye bamujyanyeyo, ndashaka kumurokora. Uwo mugabo yatunguye gato aramwitegereza arongera ati ibwami ko ari kure cyane, wowe uvuye he? Nawe ati navuye kure cyane, ndaturutse Vati, nta kindi mfite gukora uretse kugerayo. Uwo mugabo yatekereje akanya gato. Yari umucuruzi wakundaga kujya mu mujyi wa Desani amenyereye inzira zaho. Yarebye nayo kuko yari ameze, abona ko niyo yakomeza urugendo n'amaguru ashobora kutageraho ku gihe cyangwa se akagwa no mu nzira. Yaramubwiye ati ngwino ngutware, nanjye ngiye hafi yo mu mujyi. Ntabwo nakugeza ibwami imbere neza, ariko ndakwegereza cyane. Mu maso ya Naika hahise haza icyizere cyari kimaze igihe kitagaragara. Ntiyazuyaje, yashimiye umugabo amufasha kuzamuka ku ifarashi inyuma ye. Bwa mbere mu minsi 3 yumvise umubiri uruhutse gato. Ifarashi yatangiye kugenda yihuta, banyura mu mihanda yagutse, bambuka ibibaya n'imisozi byari kumutwara igihe kinini mu kanya gato. Aho yari kugenda iminsi yahise hagenda mu masaha make. Mu rugendo rwabo uwo mugabo yamubazaga ibibazo bitandukanye ashaka kumenya inkuru ye. Naika nawe yamubwiye mu magambo make yuko abyaye abana babiri basa cyane, uko umwe agiye gushaka ubuzima undi agasigara, nuko yumvise ko umwe yajyanywe ibwami akaba yaramukurikiye. Yaragiye kumuburanira kuko bari bamwitiranyije. Uwo mugabo yaramubwiye ati iyo nkuru yawe irakomeye, ariko ugeze hafi, komeza ugire umutima ukomeye, wenda wamutabara. Bageze hafi y'umujyi wa Desani, uwo mugabo yahagaritse ifarashi aramubwira ati nitwashobora kwinjirana mu mujyi cyane, ariko ibwami ho nahakwereka, ntabwo ari kure. Naika yitegereje aho yamwerekaga. Kure hakurya hejuru gato y'umujyi niho hari ingoro nini y'umwami, yari itatse neza, ifite inkuta ndende n'abarinzi bagaragaraga ku marembo.
Uwo mugabo yongeyeho ati hariya niho ugiye. Nike yamaze akanya yireba adahumbya. Umutima we watangiye gutera cyane kurushaho. Yarageze hafi cyane kurusha uko yari yarigeze abitekereza. Yamanutse ku ifarashi gahoro, yumva ko amaguru yakomeje gucika intege ariko ntiyagwa. Yahise ahagarara akomeza kureba aho ingoro yari iherereye. Hari kure ariko ntihari kure cyane, yaharebaga n'amaso ye akabona kugeraho bitaramutwara iminota myinshi. Uwo mugabo yaramubwiye ati ngaho ujya mbere, Imana igufashe. Nike yaramushimiye arangije aramusezera. Yahise afata inzira yerekeza aho ngaho ku ngoro ariko ataratera intambwe nyinshi yongera guhagarara. Yongeye kureba ku ngoro aribaza ati ndinjirayo nte, ndavugana n'umwami nte, ese ndagira bataramwica? Ku rundi ruhande rw'igihugu cya Songwa, kuri yaho ibwami ibintu byari bigeze ahakomeye, Kira we yakomezaga urugendo rwe rurerure ashakisha ko yabona umuryango we, wenda hakagira uwamubwira ko yabonye umusore basa. Ifarashi ye nayo yari imaze kunanirwa ariko akomezaga kwitwara buhoro buhoro ayitaho nk'umuntu wari usanzwe uzitaho. Nta kibazo cy'inzira yagiraga kuko yari yaracikanye amafaranga yose yari yarahembwe. Uwo munsi izuba ryari rigeze hejuru mu kirere, Kira ageze mu gace atarazi neza. Yinjiraga mu nkengero z'agace kari gafite isoko rito ahari abantu benshi, abacuruzi n'abandi. Aho hari muri Vati. Yegereye imbere buhoro buhoro, yinjira ariko atuje asa n'ushaka kureba mbere yo kubaza. Akinjira ibintu byahise bihinduka. Umuntu umwe wamubonye bwa mbere yahise ahagarara gato amuhanga amaso. Undi wari hafi aho nawe yahise amureba arongera aramwitegereza. Mu kanya gato abantu batatu bari bamaze kumwitegereza batangira kongorerana buhoro buhoro. Batangiye kuvuga bati ese si we? Undi ati niwe koko. Uwa gatatu ariko ntibavuze ko bamujyanye ibwami? Ayo magambo yavugwaga mu ijwi ryo hasi ariko Kira yumvaga hari ikintu kidasanzwe kiri kuba. Yahagaritse ifarashi gato areba hirya no hino, abona abantu bamwe bari kumureba batunguwe, abandi bafite amatsiko, abandi basa n'abatinye kuvuga icyo batekereza. Umusaza umwe wicaye hafi y'akazu gato k'isoko yahise yegera gato amwitegereza cyane asa n'ushaka kwemeza niba ibyo yatekerezaga ari byo. Umugore uri hafi aho nawe yahise areka ibyo yakoraga akomeza kumwirebera. Aho yarageze Kira yabonye ko atari umugenzi usanzwe ahari. Yari umuntu abantu bose bari gutangarira, bisa nkaho hari ikintu bamuzeho. Mu bantu bamwe hari abatangiye gutinya kumwegera, abandi bakumva bashaka kumubaza uko yavuye ibwami ariko bagatinya kumubaza. Mu mutima yaribajije ati niki kiri kuba, kuki bameze batya? Ubundi se bari kumbonaho iki kibi? Ni ikintu kibatangaje se? Nuko batazi ifarashi se? Ntabwo ndi kubyumva. Iyi farashi itandukanye n'ayandi cyangwa nuko nananiwe? Nuko nuzi ivumbi? Nuko ifarashi yanjye isa nabi? Bimeze bitera? Ntabwo ndi kwiyumvisha impamvu bakomeje kundeba batya. Ntiyarazi ko aho yarageze ariho Raje na Nike bari bamaze iminsi batuye, ari naho Raje yari yarafatiwe n'abasirikare bamwitiranya nawe. Abantu bamwe batangiye kwegerana buhoro buhoro ariko basigamo intera, bamwitegereza nko bari kureba umuntu wagarutse avuye aho batari biteze ko yazagaruka. Hari n'uwongoreraga undi ati ese niba ari we koko yaba yongeye gutoroka ibwami? Iriya niya farashi Raje yibye, none bamugejeje ibwami se baramurekura? Undi ati cyangwa hari ikindi kintu tutazi. Kira akomeje kubareba yumva agize urujijo. Ifarashi yahagaze ituje nawe yicayeho ari bo bantu bamurebaga. Bose bari bazaga bati ese byagenze bite kuri Raje cyangwa hari ikindi kintu gikomeye kiri kuba tutazi. Kuri uwo munsi wari wahawe Raje ngo avuge ukuri, ibwami yari huzuye abantu badasanzwe. Inkuru y'uko Kira yafashwe yari yamaze gukwira hose, bituma abantu benshi baza kureba uko icyo kibazo gikomeye cyari kigiye kurangira. Raje yazanywe aziritswe, noneho bamushyira ku karubanda imbere y'abantu n'abajyanama kugira ngo ibyo avuga byose byumvwe na bose. Umwami yicaye ku ntebe yaramwitegereza, hanyuma mu ijwi rikomeye aravuga ati uyu munsi niwo wa nyuma. Vuga ukuri kose, ifarashi yanjye iri he kandi se agasaro kari he? Abantu bose baracecetse, amatwi n'amaso byose byari biri kuri Raje. Raje yibutse amagambo ya Narusi, yibuka ibyo yari yumvise ku basirikare, yibuka ko bavugaga ku kuntu Kira yahunze. Mu mutwe we ibintu byose byari byivanze ariko afata icyemezo. Umwami yongera aramubwira ati Kira, ntugire icyo uhisha, mbwiraho ibintu byanjye biri. Raje yahise amusubiza agendeye ku byo yari yabwiwe na Narusi ati nagasize ahabikwa imiti y'amafarashi aho twajyaga kuvurira amafarashi yari arwaye. Umwami yahise areba abarinzi ati mujyane nawe mujye kureba aho avuze ko kare, niba ari kubeshya aragaruka ahita yicwa aka kanya. Yageze aho hantu umutima utera cyane, yarazi ko ibyo yavuze atari ukuri kwe ariko yari yizeye ko Narusi yakoze ibyo yamubwiye. Yegera aho yarabwiye umwami ko yagashyize, atangira kuhareba aragashakisha areba aho Narusi yari yamubwiye hose ariko nta gasaro kari gahari. Yakomeje kugashakisha yongera kureba neza akomeza kukabura. Yongeye gushakisha ariko uko yashakishaga kenshi nta kintu yabonaga. Abo basirikare bari bamuherekeje nabo batangiye gushakisha, barashakisha barakabura. Amaherezo bamugarura imbere y'umwami. Umwami yahise amubaza ati none agasaro kari he? Raje n'ubwoba bwinshi ati aho nagasize sinakabonye, ahari wenda
abasubiye ahabikwa imiti barakabonye baragafata. Abantu batangiye kongorerana cyane, abajyanama bararebana, bamwe bavuga ko ari amayeri, abandi bavuga ko ari kubabeshya. Umwami yahise arakara cyane, arahaguruka ati uratinyuka kumbeshyera imbere y'aba bantu bose? Narusi wibazaga ukuntu yaba akabuze ntiyabashije kwihangana. Yahise ahaguruka vuba aravuga ati nyagasani, ndasaba kujya kureba aho yavuze ko yagasize. Ninjye twari turi kumwe icyo gihe, wenda hari ubwo njye nakabona. Umwami yaramurebye atekereza gato, hanyuma aramwemerera, ariko asigara yibaza ukuntu umukobwa yarakomeje kwitwara muri icyo kibazo. Narusi yihutiye kujya aho Raji yaravuze. Yarazi neza ko ari we wahashyize ako gasaro, niyumva neza ukuntu Raji yajya akakabura. We yagiye wenyine. Akihagera yahise ajya aho yari yagashyize, nawe arakabura. Yatangiye kureba hasi ngo arebe ko ariho kaguye, aragashakisha ariko ntiyakabona. Yahagaze aho, umutima utangira gukubitira hejuru, amaso arayakanura agira ubwoba bwinshi cyane. Kuva yabaho nibwo yaragize ubwoba bwinshi. Yicaye hasi asa n'utaye umutwe, aribaza ati ninde wabagatwaye? Ubu se ni gute natinyuka gusubira imbere y'umwami nkavuga ko kadahari? Ni gute se najya imbere ye ngahagarara imbere ya Kiyora nkavuga ko nkabuze ari njye bamubwiye ko gahari? Ni njye bamubwiye ko ngiye kukashyira? Ni gute ndavuga ko kabuze? Mu gihe Narusi yarakera aho habikwaga imiti y'amafarashi, yicaye hasi umutima wuzuye urujijo n'ubwoba, Nayika yari yamaze kugera ku marembo y'ibwami. Ariko mu kuhagera umubiri we warushijeho gucika intege. Nubwo yikomezaga yararushye birenze urugero. Yari yarakoze urugendo rw'iminsi 3 ku maguru, kandi inshuro 2 yaryamye munsi y'igiti mu masaha 3 gusa, andi yamara agenda. Amahirwe yari yagize mu gitondo ni wa mugabo wari wamutwaye ku ifarashi agatuma hagera vuba. Yari yuzuye umukungugu ku maguru kubera urugendo. Yateye intambwe yihuta, yumva amaguru ari kunyeganyega ari gutitira, ariko akomeza kugenda kuko yaragiye kuhagera. Yegera abarinzi b'amarembo gake gake, agerageza kuvuga ijwi rye ridasohoka neza ati ndabasabye, ndashaka kubona umwami. Abarinzi baramurebye babanza kwitegereza uko asa, bamwe bakeka ko ari umusabirizi cyangwa umuntu wayobye. Umwe muri we yaramubajije ati urinde, uje gukora iki hano ibwami? Nayika yakusanyije imbaraga zari zisigaye muri we, aravuga ati ndashaka umwami, umwana wanjye bamuzanye hano. Undi murinzi yaramubajije ati umwana wawe ninde? Nayika yatekereje ko navuga Raji batarabyumva, ahita avuga ati ni Kiyora, ni umwana wanjye. Umwe muri bo yahise avugisha undi mu ijwi riri hasi ati burya. Umwe muri bo yahise yongorera mugenzi we ati uyu ni nyina wa Kiyora. Bongeye kumwitegereza neza, babona ko nubwo yarananiwe amagambo yatari ayo gukina, kuko umuhungu we batekerezaga ko byanga bikunda ari bwicirwe ku mugaragaro. Umwe muri bo yaramubwiye ati niba ibyo uvuze ari byo, uhageze mu gihe gikomeye cyane, umwana wawe ari mu kaga, ari mu kibuga. Nayika yahise yikanga ati mu kibuga? Undi murinzi ati yego, niho bari kumubaranishiriza kandi ashobora no kwicwa aka kanya kuko ntari butsinde urubanza, kandi nta farashi yagaruye n'agasaro kakomeje kubura. Nayika yabaye nk'ukubiswe n'inkuba, mu maso he hagaragayemo ubwoba bukomeye, umutima utangira gutera cyane kurushaho. Yagerageje kongera kuvuga ati munsobanurira aho ikibuga kiri, ndabasabye, ese ubundi muranyemerera kwinjira? Umurinzi yamweretse inzira aramubwira ati genda unyure muri iyi nzira ntugere aho ukata, unyure muri iriya nzira nini iri ibumoso, urahinguka imbere unyure ku nzu zihari, uce mu nzira iri hagati, urahita ubona aho ikibuga kiri. Nuhagera urahabona abantu benshi. Nayika ntiyongeye kuvuga irindi jambo, yahise agerageza gutera intambwe ashaka kwihuta kurushaho, ariko umubiri we ntiwari ugifite imbaraga. Yateye intambwe 2-3, amaso yatangira kuzenguruka areba icyezi, dore ko uretse umunaniro inzara nayo yari imumereye nabi. Yumvise sirimo kumuzengurukana, amaguru acika intege burundu. Ataragira ikindi akora, ataratera indi ntambwe, yahise agwa hasi. Abarinzi babonaga ukuntu agiye yihuta agahita agwa hasi, bahise biruka ngo bamuhagurutse, baramuvugisha ariko ntiyasubiza. Umwe muri bo yahise avuga ati uyu mugore arapfuye cyangwa nuko arushye cyane, mwihute mumenyesha b'imbere. Inkuru ntiyatinze kugera imbere mu ngoro. Mu gihe umwami yaragitegereje ko Narusi agaruka avuye kureba aho agasaro kari kari, umwe mu barinzi yahise yinjira yihuta, yubika umutwe, aravuga ati nyagasani. Umwami yahise amureba ati vuga. Umurinzi ati ku marembo hari umugore uguye hasi yataye ubwenge, ari kuvuga ko ari nyina wa Kiyora. Abajyanama bararebanye, bamwe baratungurwa, abandi batangira kwibaza uko biri bugende. Umwami nawe se aceceka gato, abanza kutabyumva. Ubwo kandi na Raji yarabyumvise, umutima we waramuriye cyane, aratitira, ashaka guhaguruka ngo ajye kureba nyina, ariko bari bongeye kumuzirika, ntiyari kubona uko ahikura. Umwami yaravuze ati mujyana umugore aharuhukira, ariko mwitonde cyane ntihagire ikimubaho, ndabanza kubisuzuma amenye neza niba ari nyina wa Kiyora. Yakomeje gutekereza yibaza icyo yaraje gukora, kuko yaragiye kwica uwo ni nyina wari uhizanye ako kanya. Yamaze koreza abo kumwitaho, abantu bose baraceceka, nawe akomeza guceceka, bari bagitegereje ko Narusi agaruka. Umwami yabonye akomeje gutinda, abwira abasirikare bati mugende mumuzane. Hashize igihe gihagije agiye,
niba yakabuze nigarukire. Abo basirikare baragiye basanga yicaye hasi ari kurira, hanyuma baramubwira bati umwami aragukeneye, niba wakabuze ngwino tugende. Narusi yanze kwemera ko akabuze, akomeza gushakisha nabo baramufasha, ariko barakabuze. Yabuze uko agira, ahaguruka afite amarira mu maso. Yageze imbere y'umwami, abantu bose bategereje kumva niba akazanye. Umutima wa Raja uri gutera cyane yizeye ko akazanye. Narusi yagize ikiniga, avuga arira ati data ndakabuze, ntako mbonye. Umwami yahagurutse ku ntebe arakaye, abaza Raja ati ese urabizi ko amahirwe yawe yo kuba wababarirwa arangiye? Abari bose bahiye ubwoba, kandi bumvaga umwami araba afite ishingiro namwica kuko yarakomeje kumukinisha. Umwami yabwiye umusirikare w'umwegereye ati ukura inkota mu rwubati. Narusi yahise aza amwitambika ashaka kumuhagarika ngo amusabe kumureka. Umwami aramusunika akomeza kugenda amusatira. Buri wese yarabibonaga ko umwami agiye kumwica, kandi kuri benshi bari aho, nubwo byari bibabaje kubona umuntu yicirwa mu maso yabo, bumvaga ko yarakaje umwami cyane, bityo ko yari akwiriye kwicwa. Nyina wa Kiyora na Raji yari yajyanywe mu cyumba cyihariye, abaganga bari kumwitaho bareba ikibazo yari yagize. Kiyora yari akiri mu mujyi aho Raji yari yarafatiwe. Abantu bose bari kumureba batinya no kumubaza ko yaba yararekuwe, kuko bibwiraga ko ari Raji, nawe yumiwe atazi impamvu bari kumwitegereza nk'uwazutse mu bapfuye. Naha dusoreje igice cya 3. Abo turi kumwe mu cya 4 musige comment mutubwire uko muri kumva iyi nkuru. Naho muri icyo cya 4 ntimucikwe, nacyo kiri hafi.